wewe byawe byo kuguma guhamagara akaguma akaguhamagara akakamenyero nakiki arambwira ngo kuzamva mu kazi kamani cara monte kazani siruzi nabikubwiye se kandi nta mubwiye ngo ntantekere kazana ibiryo ku meza ngo mpaguruka nkaja kuryama ati bro kankubwiye nanje urushako mazemo igihe kitari gitariko kandi mfitemo experience ushobora kuguha wowe tarubaka urugo ntagaruko gubakwa urugo sugu hima kandi uyu mugore si wo yatekereje kumuhima ahubwo atarahagera gute sinakubwiye ni za mind abantu bagenda bakurana turabakiriye kandi tubifurije amahoro meza aho muherereye mwese wakoze subscribe uri umuntu w'ingenzi cyane kandi turakubaha nawe utarayikora turagusaba ko wayikora ni segonda rimwe gusa ukaba wabisoje ukabura dushigikiye uyu munsi twagarutse nkuko bisanzwe nkuko twabibemereye twagarukanye na madame agiye kubibwira ushize niyo tubivuza umurara wawe kandi hano tugira umuco wo kwivuga umurara wawe zose nyine biriya uriya muco wacu so ubushize ntiwabikoze uyu munsi urabikora hanyuma usuhuza abantu unabiyegereza mu kiganiro ndabasuhuje kandi bifurije amahoro aho muherereye cyangwa gukopa introduction yawe turabasuhuje bakunzi bacu aho muri hose kumukomeze mugubwe neza nagarutse kandi kuri ya channel yacu amazina ni Kamariza Divine umufasha wa Mr Frank ndi umusegege mwishwa bahiga ndi umugore w'abana hondogo w'abana babiri yes nkabandi ndi mama w'abana babiri nkabandi umugore w'abahondogo yes umugore w'abahondogo nkabandi umugore w'abahondogo murakoze cyane imuhira ni imuhira babaga mu Mibunda antwita mwibakura abantu bo mwibakura wenda bashaka kuba bazadukurikirana basuhuza abantu bo mwibakura ndabasuhuje ni ukuri natwe twaje no tugiye tuba muri Kenya ariko ndabasuhuje amahoro y'Imana akomeza abane namwe yes urakoze cyane mwana mu biwanyu yes nagiye mbivuga ariko kandi hari uwakoze subscribe uyu munsi mu gitondo wenda cyangwa mwibwire arashobora kuba atarategereye ama video nakoze nkuko bisanzwe nanje nitwa Frank Tagawa imuhira ni mu Mikenke kabandi umurundi umuhondogo ni madame shatse mu basegege se namase kwikote niko muzamuvugaga basegege bamase kwikote ndanumva nyamwiza ariko ako na hondogo amase kwikote yeah yes bakunzi bacu rero turabashimiye mbere yuko tugira icyo tuvuga turabashimiye mu buryo rwose mwadukurikiranye video y'ubushize mu by'ukuri mwatugaragarije urukundo bituma tugira courage yo kugaruka sinzi nimba ari uko nazanye madame abantu benshi bagiye batwereka urukundo cyane kurusha uko baronyerekaga n'injenyine sinzi impamvu rero ariko kuri urukundo mwatweretse urukundo mwatugaragarije mubarikiyo sana yes mukomeze twababwiye ko tugiye gukorana nta munsi sinzi wenda ndashobora kuzakora ninje nyine wenda dahari cyangwa iwe agakora ari wenyine ndahari indi mu zindi gahunda ariko akenshi tuzajya tuba turi kumwe rero turasuhuza abantu bose bari mu bihugu bitandukanye nibagiwe tukiraho
yangana mpereza akanya gato abantu bagiye batanga ngo ntibabasuhuje ibiki niba naragize untera yagize pressure isukari yari yazamutse we wazamuvuga ngo uyu munsi tuvuga cyane ngo uyu munsi ngo nukuvuga buke ngo uyu munsi ngo tuvuga cyane nanjye ga nirinda kuvuga cyane hari abantu ngira ngo suhuze ariko mu byukuri ntagaruko ntaremba mfite ku mutima ahubwo nuko uyu wacu yazambwira ngo vuguziga aho babyitaga mu vuguziga mu kinyarwanda vuga make uyu munsi tuvuga cyane twe mu kinyamurenge bavuga ngo vuga bangura icyo ni kinyamurenge kinyamurenge ndasuhuza watanze umwanya gusuhuza nshya ramutsa abantu ndango nawe nabaye musangwa noneho ugapana wangu wisanzure ahubwo ugiye kuzajya utwakirira abantu kubera ko twarakwakiriye nta kindi gisigaye umusango hano akoze cyane ndasuhuza abantu bose b'abafana bacu abakera n'abaje vuba abantu bose muri rusange turabasuhuje cyane ndasuhuza umuryango wacu wose w'abasegege sinziga asegege n'abahondo ndabasuhuje ndasuhuza mu bahondo ndasuhuza umuryango wacu wose hano abatuye hano muri Kenya ababa mu Rwanda ndasuhuza Demayi mama Anaela na ari gitarama neza hajya imbere mu makaratusi mama Anaela nande namuka pamdogo mama Anaela agira abana batatu mama Anaela mama Daniela na brada wabo turabasuhuje komeze mugubwe neza n'abishwa turabakunda cyane turasuhuza abatuye hano muri Kenya bose guhera ku mukuru kugeza kuri utoto turasuhuza mukecuru mama wacu nabo ba hano muri Kenya kandi azadukurikira uko ari umuntu wa mbere yarabimbwiye yazambwira ngo urabona birango yari ari kuvuga ngo yakundaga umupira ngo niki ngo ukashaka nko kugira amashaka ngo ngenda bizi ngo uko yarabikunda bitanumva ko dukurikirana turagusuje mama turagukunda turagushimiye kuri support yawe ukuntu utureba Imana iguhe umugisha ndasuhuza anti mu Rwanda ndasuhuza tante wanjye twarabanye cyane ndamukumbuye simuza ariko yitwa Lise Nyanduhura turamusuhuje breve ndagusuhuje niyo muntu nawe wampamagaye gutya kibona ikiganiro ndagusuhuze tante ukomeze ugubwe neza ndasuhuza sister wanjye Grace ukomeze ugubwe neza ndasuhuza daktari gana niko bazaba bita abaganga daktari ndasuhuza abantu dusengana muri Grace Tabena Kasarani komeze mugubwe neza Imana ibahe umugisha ndasuhuza nanjye reka ntacu uragenda basuhuza mu kigana wowe wibuka ndasuhuza njye abakunzi bose badukurikirana batwereka ko badukunda mu by'ukuri nawe utarabikora inshuti twereke ko dukunda biratunezeza kandi bikatugwa neza ndasuhuza umuntu bita Alice Nyamuco ari US azadutumaho inshuti azadutumaho mama Pasiteri ngo mu by'ukuri nyine akatwereka ko dukunda ariko madame mama Alice Nyamuco umukobwa wo mu Karingi neza hari hafi yo ku masomo ya Kibati turagusuhuje tudukurikirana tuzatubibona kenshi uzutuma n'inshuti ikazi katubwira ko badukurikiranye ariko noneho iyi round uzabitwereke utwandikire tubwire ko udukunda bizatunezeza kurusha uko uzutuma umuntu siko kwiza yes n'abandi bashuti batuye mu bihugu byo hanze turabasuhuje ndasuhuje undi muntu umushuti wanjye hano mama Wesley
nawe ndagusuhuje. Yes, ni umushuti wacu kandi ajya dukurikira kenshi. Aza bimbwira rwose kandi yanaduhaye na courage ngo nakuzanye kuri kamera dukomereza. So ni umuntu w'ingenzi. Turagira ngo tuganire buke noneho gatwaje turi kapo. Ubushize nazanaga abatumirwa. Ubu none tuzajya dukora nta batumirwa cyangwa se ni mu gihe twabonye ntacyo bitwaye, ariko ubu nyine tugiye kuzajya tuganira cyane ku bintu bitandukanye, cyane noneho ku bintu byerekeye ingo. Wewe wubatse ufite urugo, tera agatebe ahantu. Nawe ndakubaka hari inama twakubwira kuko kera dufite experience 4 years muri marriage. Sibyo? Nibyo. Tufite experience yabije. Turabagana love story tuzoyiba. Of course, ariko no. Love story yanjye. Tuti ndayikurarikira kabisa. Party zitatu ni nkeye. Kuko njewe irimo urugendo rurerure umwaka wose. Twakundanye umwaka wose. Mwaka wose. Oya? Mwaka wose. Ndabyibukaga nje narabyanditse sinzi uko wewe utabyanditse, ariko umwaka wose 2020 tangira kugeza 2021 kwezi kwa kane ku itariki 10. Cyumva? Ko ari mu rugendo rurerure. Mwaka wose wa nzovuga umwaka cyane hari abakundanaga n'imyaka 10. Ariko muri kino gihe sinzi ko bizoshoboka. Ariko naragerageje umwaka wose dukundana. Noneho nkanihangana tukabana. Hari abazakundanaga ntibabana bagakora fiançailles y'imyaka 3. Naje nkihangana. Warihanganye kuri side yawe cyane. Naje narihanganye. N'ubu uracyakomeje kwihangana ntibiza bishira. Iyo bishize no kwihangana sengire gute takundigo uretse kwihangana nta yindi. Oya haruto kwihangana akumva ko hari ibindi yokora akuyemo kwihangana, kandi ukuyemo kwihangana ke watsinzwe ariko narihanganye. Tuzobabwira love story yacu, tuzobibabwira nta na kimwe dusigaje. Ko wagira ngo none ukuntu wamongo warihanganye. Narihanganye umwaka wose. Challenge zima zirimo. Nta muntu utagoye kuri side. Utagoye kuri side yawe, nanje ndagoye. So wihangana intege nke zanje, nanje nihanganira izawe. Tukaba turi kumwe. Yego. Tunakomeje. Kuko nta dufite gutandukana. Twarabirahiriye. Turasinya. Irasinya nasinye. Sinoyivuguruza ngo hangira andi maneno. Nanje ndino kabisa. Wowe tahunoje. Ntabikubwiye. Ni byiza kandi kugira ngo dukomeze twubaka urugo rwacu rutera imbere. Yes. Aho tugira tuganire kantu gato. Ese kuko turi umudamu wanje singukunda. Yego. Uzemere kuko umuntu yagira ngo wenda turi gukina prank. Oya ndabizi ko nkunda ariko nawe ubwo bisobanura birambuye. Yes, ndagukunda urabizi kandi ndambikubwira kenshi. Nigeze no kukubwira ijambo nako. Narakubwiye ngo uyu munsi tukama dusanga twahindutse, kandi nahindutse umusore nawe wahindutse umukobwa. Bakambwira ngo nguhaye andi mahirwe. Tubahaye andi mahirwe, mwongere murebe ko hari abandi mwoko. Narakubwiye ati no kwa manongera ejo mu gitondo. No kwa manongera nkagutoranya. Kamanja kukureba sinziga aho nagukuye ko yo bariho kandi woja gutura. Niko bimeze kandi mbivugishije mutima w'umweru. Nta byabindi ngo nunaje gutwika ngo kuri kamera kuvuga ibyo ndafite ku mutima. Wabivuze ejo mu gitondo kabisa. Yes, naravuze ngo nongeye kwisanga ndi umusore bakambwira ngo ongera ushakisha umugeni. Kamariza Divine mwana wasegege bo mwibakura. No kwa mananga nongera nkagutoranya kubera ko nagusanga n'indangagaciro
wenda ndashobora gusanga ahandi. Uzabivuga neza muri love story uvuge icyo wagendeyeho. Nari navuga se nabwiye abantu bose ndavuga, so nzavuga cyane. Yes, ndagira ngo niho twari tubikuye rero. Narenze ati tubizi ko ngukunda kandi ukaba uri madame, urarwaye cyangwa se ufite intege nke z'umubiri. Ku urugero nturwaye kuri ubu kuko yaba urwaye ntibari kuza kuri kamera. Urarwaye ufite intege nke z'umubiri, mvuye mu kazi nsanze uraryamye, noneho nsanze nta kintu na kimwe giteguye mu nzu. Nawe urabizi iyo umuntu avuye ku kazi ushaka ngo bakwakire karibu, kera babe bazanye kamambiri, ibiryo biri ku meza, nsanze nta bihari ibyo bintu. Ese nzivovota sero n'umuco wacu hari ukuntu abagabo tuza twikomeza, ikintu ca gender kaho kikiri hasi, ariko ubu nyine ko biragenda bica triste kubera kugenda. Ariko nka ruguru haba nubwo wasangaga mama wawe yagwaye kugira ngo iso yamaza aje guteka cyangwa ngo aje gusoroma imbogeri cyangwa igisusa mu ruzitiro. Sinzi wenda abandi ba papa baba ariko nje ntabwo nigeze mbona. Ubwo mzee papa ariko nyine wenda sinzi aho. Ese nuko amashika nkama nivovota kama nkubwira ati ese kubera kutateka kubera iki wananiwe kwihangana ngo uteke wewe wari mu nzu gaze kucana gaze wicaye byakunaniye akaba ariko gumbwira. Yes, cana gaze amazi ari mu nzu, wiriwe mu nzu ukora iduka riri ruhande rw'inzu. Muntazoza ruhira mu kazi asubira za no hire mu nzu. Nagiye size mu kazi ifite hano saa 4 z'ijoro nsanze nta kintu kiri mu nzu. Se nibyo ubizi ko ndwaye cyangwa zanagufashe ndi mu nzira nta urabimbwira ati sheri ndumva ntameze neza, so nta kintu nakoze mu nzu mu by'ukuri sinzi uko biri bugende. Ese nushika nkama nceceka nanjye nkama ndyama. Nk'ubu dufite abana babiri, sanze ntibihwagiye tibariye, nuko amashika nanjye nkama ndyama. Abantu uko barera muri saro ndarushe imeze ukundi nzogenda gute? Ese mubona ko ari ngombwa kubera ko tugiye kugira abantu inama. Kamashika nanjye nkama ndyama cyangwa nkama ndakara nkama mvuga ngo kiba kibi tuburare cyangwa nta kukuvugishaga kare kira warakaye ko ndumva umuryango w'icyumba kurakubita nkagira ngo ndakomanga mwatinda gusa isegonda rimwe mutarankingurira ibintu bikabukunde. Turabanza gendira kenewe turakubaza we uzubikora nzenza mbikora. Nje rero kintu navuga kandi guvyemeza uvyemeze ko nza mbikora uzubikora ko si cyane si cyane niko ganavuze sero n'umuco wawe kandi nabwo ntubikora nguze nguteke hari igihe wonagura ahubwo ibitetse turavuga ishuri akenshi munze wa mugani cyangwa waje no guteka nimba ari nico cyayi ngo isafuriri wamazi nihe ngo amajana bari kandi mba mu nanone umuntu ukera gahera he mu gikode kabona nanone ariko mu by'ukuri ndagushimiye cyane wanjye uzugerageza kabisa. Oya ahubwo urakoze cyane kunshimira kandi kuberaga n'umuco hari igihe n'umuntu abenshi nyine batabikora n'umuntu yabibona akahitagira ngo wagira abantu komesa nomeza kubera ko twebwe iwacu tuvuka turi abahungu so nakuzemesa kora imirimo y'abakobwa nyinshi tuvuka turaba dufite umukobwa umwe. Bino bintu rero umuntu abakwiriye kugira ubumuntu kimwe nuko nawe wogwara weyo wogwaye temba numva inshingano zawe kubikora ukanyitaho ariko wewe mu gihe warwaye tukumva ko nta mpamvu yo kwama mfata zino nshingano ukora mu rugo nimbe nazishiraho kandi mu gihe ufite inte kandi ntibigiye kuba forever kwa kugufasha cya gihe gito kurindira gusa
uri bube muzima ugakira ugasubira mu nshingano zawe. Kama numva birandemereye, byambereye umusozi, byabaye ukundi. Kama ndakara mu nzu, umwana yazacaho urushi. Ako ni urushi. Kwaraza umwana akazira amakosa yenyine. Uzi mu rugo ibintu bidatunganye. Ni ibibazo. Ari ibibazo. Hari story numvishe umuntu ntayihagazeho umuntu agenda abyumva bitandukanye. Ngo umugore yarabyaye nta mukozi afite. Hano muri Kenya. Noneho ngo amare abwira umugabo wanzaniye amazi yo kunywa ko amazi yashize kandi nta muntu mfite yanzanira. Urushi mu matwi mu matama, umugore yisanga mu bitaro. Twarakugaye cyane nimba uhari. Arahari sinumwe. Abantu ariko twaragenze, abantu bagomba kujijuka bakabona ko ubu se gucana gutekera abana bawe hari ikitangaza kiri. Madame mwavyaranye. Hari nka story numvise ejo bundi ariko si muri Afrika, zabereye mu Birike. Umugabo bari bavyaranye abana babiri, kuko dufitanye abana babiri. Umugabo afata umugore aramwica. Sinzi iyo story yaratrendinze cyane. Aramwica. Sinzi rero kintu co kwaduka mu minota ingahe ku mugore. Ku mugore mubyaranye abana babiri kagazaho umwica. Wowe gararengera ni ubunyamaswa. Sinzi uwo muntu umutima bafite, ariko mu by'ukuri no kukubita umuntu mukuru mu bana usibye no kumwica ubihanirwa n'amategeko. No kurengera no biyo. Sinzi ikintu cotuma mfata icyemezo cyo kwica umugore tubana. None se uwe kuki atatekereje ngo avuge ngo uyu mugore nishe aba bana banjye ngiye gutera agahinda kuko bipfubyi bari bafite nyina, ko kuregwa n'undi mugore nyina atagihari. Ico gihe yamufashe mahoro meza ko akigendera. Ariko cyangwa basi bagatandukana kamubwira ati genda. So kugende kubana nawe kabisa biragoye. Ariko ugafata icyemezo cyo kumwica. Antu bateye gutandukana. Sino tano munsi ndanatekereza ngo ndyame cyangwa nicare mu nzu tuje tekereze kukugirira nabi. Ibyo mbivuye kuri kamera. Cyangwa ntekereze nk'ikintu unokora ngo ubabare bya bindi byo guhetsa. Nukuri kw'Imana. Cyane. Nukuri. Twari tuvuze kwica, ariko kandi nubwo ubunyamaswa bwo kuvuga ngo ntiwomufasha, uramuvunisha ku rugero aratwite. Yes. Afite intege nke, arabyaye, ntafite umufasha. Hangaha kenshi dukunze kuba tudafite abakozi, ariko ubu nyine oya muri Kenya ibi bihugu biteye imbere cyane usanga cyane mu gihe utamufite udafite n'umwana mu bana. Mu by'ukuri ukwiriye gufata izo nshingano nawe, kuko batari ikintu gihoraho. Kandi ahangaha none se ubu utamufashije, wenda tuvuge ko ruguru byabaga biterwa nasa umugabo nyine nubwo ari n'imyumvire, aje gushaka inkwi, gutoragura, aze acane, ateke, aje gusoroma igisusa cyangwa imbogere mu ruzitiro. Nta wundi kubona. Haba nubwo hoba harimo abashitsi, ahubwo harimo abashitsi kuye kubikora kurushaho, kubera ko bakabikuramo isomo. Ni urugo rwawe, bana n'abawe, umugore n'uwawe mwarashakanye, mwaranabyaranye akarusho, kandi ni byiza no mugisha. Hanyuma ngo ntubikoze aho kurahimane. Umupagani kabisa. N'umupagani? Umupagani. Sinzi. N'umupagani sheri, wumva impamvu ari umupagani. N'ubugomega. None se uraje uramwihoreye, uraryamye. Zari. Unatoje. Tukorore. Siko itaza muri kamera. Si umwanya wose. Yes. Noneho ibaze ngo umuntu
nari nkubwiye upagani oya mpamvu ari upagani. hari umugore hari umugabo udashobora gukoropa mu nzu. Ako se ni benshi mu nzu imagine Wewe ni inzu ubamo sindakoropa narakoropye cyari nukuri cyari hari umunsi nasanze urakoropa ndakoropa ariko muri salo ko nagiye kugera mu korodoro kera nanumva mugongo utameze neza kubera ko nabimenyereye nubwo nigeze gukoropa ndahanagura kora kausafi nyine hari n'igihe abatanarwaye ndashobora kubreming hari igihe abatarwaye kagufasha uri kumva atarwaye adafite ikibazo ahubwo ubu nyine abantu bose basigaye bakora twembe turakora njye nawe turakora kandi twinjira amasaha amwe aho kuza umwe afate akorope undi yoza ibyombo turyame mu gatondo turuke dutegura abana bajya ku ishuri n'urugero cyatu abo no koropa koza amasahani kandi ikintu cya mbere nanga nukoza igikombe banyweremo igikoma cyane kutazukiwe kubera ntazankinywa kucoza ahubwo wokinyogereza ibindi byose kabyose ariko igikombe kirimo bamweremo ubuyi kabisa ariko uzi impamvu se uzi impamvu buriya ntaza ujipawa uzi impamvu ze naza buriya twakoze ruguru twumva ngo igikoma ni cy'abagore n'amankura niyo mayindi isombega ni sombe n'amankura niyo mayindi biragenda birakura imagine kugezaho nigeze kuja mu Rwanda ca mu kigo kwiga ku masomo tuzi ko bazateka igikoma barabizi abantu nigiye Butare tubita ku Gisagara ku mpaka w'u Burundi igikoma kirananira kugezaho mbibwira n'abayobozi ahubwo eti ndababwira ati inzara yari itarakura kandi gicogeye nazaga mvuga ikinyamurenge gishoshoye ati sha jewe igikoma jewe umeze gute sinonwe igikoma nukuri kubera iki none uzobaho gute akagasuzuguro nakiki igikoma muteka icyayi tikiza kikugira gute uzugwara igifuse kuva mbaye sinza ngwara igifu none cyarananiye nuko nyine kugeza n'ubu si igikoma sinogikoza mu kanwa niyo mpamvu nari mvuze ati igikombe banyweremo ubuyi ariko kubisafuriya nje udashobora gukuba udashobora koza igikombe kurumva ko isafuriya no yoza ukwangira abana navuze ko bishobora kungora ariko byabaye ngombwa no biwagira kuko ntacyo bizabintwara ariko se kubera ko mu rundi ruhande abantu barindira ngo mpaka umuntu ngo agware ngo cyangwa ngo ntamere neza kuki utomufasha nk'igihe uri hofu mumufashanye nawe gasintuzi nubwo ari umugore tiyo yikora yose sinzi ariko nyine do umuco wacu nyine ko niko twakuze niko batureze ariko kandi turimo kugenda mu bihugu bitandukanye byubahiriza gender cyane so tugomba kuzajya dufasha abafasha bacu tukabafasha mu turimo tumwe na tumwe dushoboye kuko icyambere dufite imbaraga bagabo tuba dufite imbaraga ntacyo tutokora cyo gukora no gikora kandi no kuruzara noroshe cyo no gukora nawo gikora kazi no gukora nawo gakora tuzobona abagore hano muri Kenya bakora mu jengo sinzi ukuntu bavyita mu Rwanda uyedi tuzobona abagore benshi barabukora so ubu nyine none nta kazi bya bindi byakera ngo arakazi k'abagore ngo n'akazi k'abagabo kareka ko byararangiye kubera iterambere rero ubu cyo nokora wo gikora nanje cyo wo gukora no gikora so abantu tugende dufasha abadamu aba bibirizi izibita kantu keza kazina keza ti murakara ko mu mara yacu ko wavuye ko bibiri yivuga baze noneho wavuye kanga kugufasha wa mugani wawe ngo nta n'ubupagani abantu tugende tujijuke kabisa tera imbere
hari umuntu uzi cyane cyane nk'umuco wacu kuvuga ngo kurakora ibintu ngo imirimo y'abagore hari n'umuntu usanga ahubwo hari n'abandi bakazavuga ngo umugore ngo yaraguhahaje cyane none hari n'ukuntu hari akantu bakunze gushiramo cyane abasegege ngo muzamuhaza abagabo ariko siko nabisanze niko nabyumvaga kera asegege turingara ariko turubaka icyo kintu nabasanga uzuko buriyaga nari naradeside nakuze nyine ngeze nko mu myaka 21-22 ndimo kuja gushaka natangiye kuja gushaka iyo myaka nyifite ruguru bambwira ngo nshake nari naranditse imirara ngomba gushakamo tumbwiye ko abasegege batari barimo abasegege ni number 1 ayishirika mashi nukuri sinobesha kuri kamera abasegege ni n'abasegege gusa ibyo nangiye kuvuga ikindi umurara wa kabiri abagorora naravuze aho ndashaka abasegege kandi kuri abasegege ntitwabanye cyane ariko nazaga mbumva amakuru meza ko ari abantu b'ubwenge bwinshi ko ari abantu bazi gukorera urugo rwabo kabisa namwe ati nzoshaka abasegege kabibwira na mzee papa mzee nzoshakaga mu basegege kamaseka ese urabazi mwaraturanye toyaye simbazi urabona ahantu mwari mutuye mu mibunda no mu mikenke yarakanye twagendaga amasaha 3 abagorora nabi icyo nabakundiraga nakuze nzi ngo umuntu w'umugorora wese azi kuririmba yaba ari umwana yaba ari umugore gutya ni umugore w'umuririmbyi mbese pole sana papa oya umugore w'umuririmbyi n'umugore ufite kuko abagorora bavuze ko byose nico kimwe yego twari tukiri abasegege bagezemo gute abasegege ngomba kubavuga neza kuko nabashakemo nabonye ibyiza byabo cyo gufashanya mu by'ukuri urugo aba ari urw'abantu babiri mwafataha ndafata kugira ngo tuzamurane niyo mpamvu rero umuntu agomba gufasha mugenzi we cyane mu gihe arwaye mu gihe atameze neza no mu gihe ari muzima mufashanye turimo tumwe na tumwe muvuye mu kazi mwereke ko ari ku mutima wawe umuntu uri ku mutima wawe tiyoja guterura intebe wenyine kandi ubona ko iremereye isaba abantu babiri kenda muiterurane mwereke urukundo somehow ku tuntu tumwe na tumwe siko yego titwerekana urukundo gusa ku mafoto status wanditse ni byiza pe byiza nanjye nzambikora abantu bandebera status barabizi ni byiza ariko buriya ari ikintu bibiri zivuga bibiri zivuga ngo guhera mu rugo buriya ntuzi biriya bazavuga muri biriya ngo Yudaya ni Samariya ubukristo buhera urukundo rero kwereka umugore ko umukunda biheremo na munsi muno mwacu duhagaze n'abana baburiye kuko guyuhinye umugore ariko z'abana iyo bakura bazi ngukunda mama wabo iwe se azobaka areke gukunda urugo nabo gaba babona ko ariko icyo wereka umwana wawe igihe nyina atameze neza urabaga ariko nyina igihe atameze neza nico gihe cyo gukubitwa kw'abana ibaze iba kandi ga ubu noneho za social media turimo kugenda zaguka uyu mwana wacu zari azazamavuga yamaje kuri kamera namaraga gukura nabati nukuri murabona nje wabyeyi banje sinigeze mbona bakora ibi nibi sinigeze mbona papa afata itorosho cyangwa ngo atwuhagire can imagine ariko ni byiza kubona ko mbikora agakura abona nza mbikora nza mbuhagira nkabitaho kakwereka urukundo nawe mama wabo nabo nkabereka urukundo yani agakurana iyo mind iyo akuranye iyo mind biba byiza kurushaho n'igihe azuba kugwiba bizamworohera rero abantu dufashanye umuco wacu nubwo wenda muco wacu ni mwiza ni oya kirazira ari ahubwo hari ibyo bavugaga ngo udakubisa umugore ngo nimbangoza iyo yari imicaga ipagana abantu bakiramya basekibi ngo za gusuzugura oya ukubita umugore bazavuga
nimba ari umugani w'ikinyarwanda nimba ari w'ikinyamurenge inkoni ntica ingeso. Yewe woza ukubita umugore ejo ukamukubita none ukamukubita ingari gashira kandi ahantu batangaje aza gukubita yamara ugateka akajya cyangwa mukaryama agasinzira tugira n'ubwoba to utekereza ngo niyicura arashiraho umusego ko kandi umuyapanya ukaryama ugasinzira ukiha amahoro yose. Nasanze mwebwe abadamu mugira umutima w'impuhwe. Can imagine ndagukubisa uragiye urantekeye kubera ko uko ari inshingano zawe, urantekeye unzanye ibiryo kandi sindiza amashaka, ndariye ndatambutse kuryama ndagonye ndazutse mu gatondo ngiye mu kazi. Uyiri utavugishije gusa k'abagabo bakubita abagore baracyabaho kwerisha barahari muri iki kinyejana. Ese ubwo bayakoze nk'irihe kosa mu by'ukuri? Niho natwahereye nk'uyu mugabo twarimo tuvuga wishe umugore babyaranye abana. Se wowe kura imbaraga he zo kwiyumvisha kuba wokora ikintu gikomeye gutyo ugakubita umugore. Hanyuma wa mugore niwe utezemo ko gutekera, niwe utezemo ko agomba kugukunda akakwereka urukundo. Ese wamukubise umukubita uyo mufasha umufashaga n'igihe yagize ikibazo ahubwo yungutse umuntu amubabaje none ugatagize. Nukuri si byiza kandi n'umuco wa gipagani pe gukubita umugore ni amakosa cyane. Ahubwo nje simbona ko sinzi ahantu abandi bakura izo mbaraga. Sinabona imbaraga zo gukubita kandi ni imbere y'Imana, imbere ya kamera. Abantu barakosana pe umunsi kuwundi umugani ngo ntazibana zidakoresha amahembe akakibona nabi yakora iki ariko mwihangane muri za ntege nkeze nihangane kuko nawe urazifitega nihangane ariko ntuzuhita wihangana ubwo kuvuga se kuzama wihangana ubwo ako kanya koze ikosa utarakaye bitabaye ibintu birebire umuntu yabanze yandike nk'inani usarire nimba ari satani ariko urebe mu rugo mugakosana n'umugore kandi kugira ngo satani abereke ko satani azamazaga amakubwira ati wowe uri igipfu ko se murakosanya ubu nyine kera musabe imbabazi azureke yanyure nk'agahe katakumenye triste taza kukubona kuri kandi buriya ahubwo wise ubikora ako kanya kwa musaba imbabazi nibwo butsinzi bwawe. Ariko abantu satani yatwibye akantu kuko akwereka ko reka bimara amasaha 3 amasaha 4 umunsi mutababeranye mwamusubizanya mu masaha. Hari n'abatazobazisaba, hari umugabo utosaba imbabazi habe niyo uvuga ngo iki kirabaye akuberi akumva mbese nyine bya bindi twahoze tuvuga by'imica kumva nka umugore yo musuzugura. Ahubwo hakaba n'abandi ashobora kugusaba imbabazi kuzimuha bigatinda cyangwa se akanga kandi wazisabye. Abagabo bwose boroha imitima tubake abe soft borohe kabisa twubake. Ahubwo mvuge kano kantu buriya tuzi buriya nubwo umugore murakosanye mu nzu kandi bibaho pe bibaho tuje kubabwira ko natwe tutabigira gute turi abantu ariko habeho ikintu cyo kwamuvuga ngo saba imbabazi ako kanya. Ahubwo nje nasanga iyo bitwaye igihe satani niho satani ubumufungura umuryango umufunguriye gate twamubwira ati karibu rwose twakosana n'umuntu mukagira abashitsi tibikambeho avuze ko nkunda abashitsi. Ugiye kuvuga se ko tamose turakosana abashitsi tibinjire nyine ndeba cagiye binjiye no kwamangwa amagara mu cumba amubwira ati yewe twakosanye ariko abashitsi baje tukomeza kwama tuvuga amagambo adakwiriye hari imbere y'abantu. N'abantu bazi kwijijishaga none mbabarire ngo shengo none ngo abashitsi ngo turabakiriza iki se twikomezaga abagabo ariko abagore ribarira ariko abantu tube soft twubake kuko dufitemo uruhare kandi intege nke zawe nzihanganire nanje
wihanganira izanjye kuko nta muntu uri perfect uhaba nta wabona kuri uyu mubumbe ntawe no kwihanganirana tugafashanya kugira ngo nyine kwereka urukundo atari kuri stati nabivuze cyangwa se ngo nige ndi muri masse y'abantu benshi aribwo nkwereka urukundo ni byiza pe ariko akarusho banza bikorere hano mu rugo umugore musohoke hano mu nzu yamenye ko mufite ku mutima ariko ibaze hano muvuye mutamuvugana kuko kubera gira ari mu bantu ugiye kumwereka urukundo mu bantu mufashe ku rutugu iriya gakwikanisa gutya mwibarabara kubera ko yabona hanyura abantu benshi babone nyine atriste ko mufitanye urukundo kandi hano mu nzu kera byapfuye inzu buriya hari ngo ano bavuganira harako batavuganye sorry mu bantu nyine batabizi ariko bakabana batavugana barahari nabo bakabana batavugana mbese murinjira umwe afata ibiryo rye aje kuryama byuka aje mu kazi nta kubazo uraza asanga hapi cyangwa iki ahubwo uranyibukije hari umuntu twaganiriye ariko ntarubaka kandi ugasanga nta n'ikibazo kinini bafitanye ari kwa kwikomeza ko bagabo wenda agahura n'undi mugore nawe wikomeje ikokoboke gakiza kivuga byose tikigira umutima mubi ikonkoboke ahubwo afite umugore ufite yakiri yo kurakara bigeze tahakira ahubwo agahura n'undi mugore nawe ufunze mu mutwe kumurusha mbese ufite agahaya akavuga ati ibaze noneho mwahuriye mu nzu mwembi mufunze mu mutwe nyine nibyo byibyo rugo ni kaci abantu biyumva utwo tuntu bicare baganire kandi urugo rwibona n'ibiganiro cyane urugo rutarimo communication urwo rugo turushizemo x haro baruhari urugo no kuganira kandi kuganira bivuze sorry oya akomeza warugiye kuvuga urugo waruvuze wewe nari ngiye kuvuga ngo urugo ni communication no kuganira nibyo nari ngiye kuvuga ati urugo nako kuganira ntibivuze nyine ngo ufate wenda musohoke mujya ahantu nyine biba costing nk'amafaranga kugira ngo mujye ushobora gufata abana ukabaryamisha mukicara muri salo ukavuga ati none urugo uzurubona gute tuza duhora dukosana iki nico nkunenga wokireka nenga umugabo wawe nawe unenga umugore wawe wokireka cyanti wokireka tugume twubake mu mahoro akubwira ati yewe nanjye nzambikora mu rwego n'urugero rwo kuguhima kubera ko nawe utazungirira gutya mukabiganira nta kidashoboka abantu kugira ngo bakomeze babane neza kandi nta kizabuza ico gihe rero iyo hamaze kuvuga urukundo gutya nicyo cyagihe udashobora kubona ari kuvunika ngo umve biragushimisha cyangwa ngo byihore hahandi twatangiriye ufite urwo rukundo n'ubwumvikane no kuganira hari abagabo ngo batazaganira n'abagore gutese umuntu mubana mu nzu wakunze yewe nkawe na spendinzeho inane umwaka wose muri fiançailles hari n'abagira sheri n'imyaka 5 nta kibazo njewe uwo niwe nari nshoboye kandi navyo ndavyishimira cyane yewe naragerageje cyane abakoze imyaka 5 10 nabo ni ukuri na side yawe warashoboye ntako nanje narashoboye n'abakundanyega amezi 2 nabo ni sawa ngimbira icyo ngiye kuvuga usinzi nakuyobeje gute wacaga ikishije oya ubwo turamenyera ubwo ndabikubwiye hari abagira batavugana nibyo nari nkubwiye ifite yanjye mu nzu kabana batavugana ayiwe ntago icyo nari nkubwiye batazavugisha abagore babo nibyo nari mvuze nyine bango baganire baseke nkuguma gusekera umugore ngo aza kumenyera ayi wowe muzitse useka gusa akiyo sinzi yewe oya ngo kuraseka ngo mu bantu gute cyangwa ngo nko mu rusengero n'urugero wenda hari akantu ugiye kumubwira mwongorera oya wenda kungora ntari gahaba uri gusakuza ushaka kuderana
wenda tuvuge afite nk'agafunguzo cyangwa ugiye nko gutaha hari ikintu ushaka kumubwira ugiye uramubwira mu matwi wenda ngo ndagiye gutya akumva mbese nk'aho isi imuguyeho kwereka ariko abantu bagomba ngo nyine umugore iyo watakumenyera oya barahari sheti yari abantu bateguye nyine ntago ndi kuvuga wewe wenda yizikatariko oya kandi si kuvuga abandi yes navuze ko wenda hari abari mu kwicamo ibi bintu turimo kuvuga ariko bagende bisubireho seka n'umugore wawe mu nzu nimusohoka biba karusho kuko birafasha kubaka urugo kandi gutera imbere ku rugo rwawe rudafite ibibazo ubifitemo inyungu nyinshi cyane shoramo imbaraga kubera ko urugo n'uruha Satani ruzagusambukira mu biganza murakosanye kandi navuze ko bibaho gukosana murakosanye bimaze iminsi 2 utamuvugana Satani ababonye true abonye inzira ahita yinjira noneho agasigara niwe manager w'urugo akabapanga rero akiyongoza akavuga ati we ibyo bintu turababujije bakunzi bacu tubishizemo x kandi natwe suko turi perfect ko natwe turadukosana n'ibyo byo tubaho nanjye ndazifite rwose ibyo byose ntago ari kuvuga ko tugize ariko twongere twinire ako twikwinira ndagira ngo bazabivuga bagiye nko kunywa ameza bisobanura kwinira wavuza mu ruhe rurimi wewe wumvishe mu ruhe rurimi sinzi nagize ngo wenda ni ibindi bintu uvuze wari wikiri tuzomva ngo mbese twisubireho mu yandi magambo n'ibiryo jambo tarabyumva nivugo bwa mbere ni ikinyamurenga ariko uzumwa ameza ariko n'ejo naramwoye none tuzawumva pasiteri inshuti yavuze ati sinzi aho sinategereye bazabivuga cyane abari kwinire oya kwinira mbese kwinira shirwa nawe uzureka wala ntago ndi kumvira iryo jambo mbese tugiye kunywa ameza muri wese yongere yirire ngo yisusume ngo yisintege ngo yagize ngo yinire sanjye wumva cyane sinzi none natwe twisubireho mu yandi magambo nimba iryo jambo ridakunze gukoreshwa twisubireho kugira ngo ingo zacu tuzibumbabumbe dukomeze tubane neza dukundane tugire urukundo yego kandi nta kizabuza ko umugabo agomba kuba umutwe w'urugo niko bibiri zivuga nta kizakura icyubahiro cy'umugabo ariko n'abagore hari igihe abariho icyubahiro cyanye wenda biba usanga umugore azasuzugura umugabo cyane kandi uyu munsi twavuze nyine kuri ako gapwe k'abagabo ariko buriya naje gusanga akenshi umugore ashobora kugusuzugura nawe umusuzugura ushaka avuga kimwe kuri kimwe ariko mu by'ukuri wowe umugabo nimba ariko ahantu wenda abagore mwoba mufite amakosa ni igihe nakubasha ukarenza ukansuzugura kuko nimba nakubashe kandi nawe nyubaha kuko bibiri iravuga nta munsi ugiye kuba umutwe w'urugo ako gatwebwe abagore cyane tibikunze kuba ko umugabo n'urugero nimba udakora arakugaburira agaburira abana arabambika agira gute ishuri inzu atashe mahoro bya bindi byo kwamaza yinjira kera yagize yazizibaye mahoro araje wewe ukamutomboka gusa ukamura umusuzugura ketse cyogoze barahari ariko gabo nabo turababujije cyane turabujije kandi urugo ikindi no gusenga gasenga niko kwiza kugira ngo umwanzi Satani ataza kubinjirira siko yego yes turasoje biganiro byacu nakagaruka turagushimiye cyane wewe utera agatebe kwasa televiziyo yawe ugakoresha amabandos kikarangira ukareba ikiganiro kikarangira turagukunze cyane uri umuntu w'ingenzi kandi tuzahora tuzirikana aho tugeze kuri ubu ni ukubera wewe imbaraga zawe rero tuziha agaciro kandi twavuze ko muzabitwereka muri comment mukatwandikira ibyo mukeneye ibyo mwifuza ko twokora tuzabikora kubera ko hano
turi hano ku bwanyu kandi turi hano kubwo kumva ibitekerezo byanyu. Bakunzi bacu rero tubaye tubasezeye, ariko ibyo byari ibyiyumviro byacu cyangwa se ibitekerezo byacu, ko twandikira muri comment uko ubyumva, uko hari umuntu wo kwamuza akamuvuga ngo uko se ngo ibyo ngo mushatse kuvuga ngo ni ukuvuga gute, ngo ibyo ni amakosa. Twavuze ko natwe tutari perfect, ariko byari ibitekerezo hari uburyo tubisolvinga, natwe hari uko tubyumva. Hari n'igihe ibyo natwe bitubaho pe, ariko hari uburyo tubirangiza. Kandi si uko tumaze imyaka myinshi mu rugo, ariko hari akantu gatoya gusa wenda wakuramo, kubera ko ibyo bintu birahari, ibyo bintu turimo kuvuga birahari ubu nyine. Yego. So ariko hari akantu nibagiye kuvuga, ko reka nkavuge. Twaganiriye n'umuntu ejo bundi, kandi ndabizi ko ari buze kudukurikirana, ko n'umushuti wanjye ntarubaka. Arambwira ati Frank, tubona wowe wubatse ariko nawe abirimo arenda kubaka. Arambwira ati umugore wanje ankoreye ikosa, sinomukubita. Nanjye sinokubita umugore, tariko amayinga 2 3 ukwezi tutavugana, nza mva mu kazi kwinjira. Wewe byawe byo kuguma guhamagara, akaguma akaguhamagara akakamenyero nakiki. Arambwira ngo nukuzamva mu kazi kamanicara Montero, kazane siruzi nabikubwiye se, kandi ntamubwiye ngo ntantekere, kazana ibiryo ku meza ngo nkampaguruka nkajya kuryama, ngo kugira ngo agutinye, ngo amuhime. Yewe ndamubwira ati ngo amutinya ngamwuba, ndamubwira ati papa nturubaka, wanda kugira ngo uteke ngwe oya umva avuge bavugane. Yarambwiye ati nukuza gusa amufungura umuryango gutya akaza akicara hano mu ntebe akamutegura ibiryo, aramuganirije. Sinibyoga nanjye kuvuga, namwe ati bro kankubwiye nanje urushako mazemo igihe kitari gitariko kandi mfitemo experience ushobora kuguha batarubaka. Urugo ntagaruko gubakwa, urugo suguhima, kandi uyu mugore si wo mutima kumuhima ahubwo atarahagera gute. Sinahuye niza mind abantu bagenda bakurana, twakuze twumva ngo umugore akuvugiremo cyangwa wumva ibitekerezo z'umugore. Oya data wihindurira iyo mitekerereze utararugeramo bro, kugira ngo bitazakugora, bitazokuvuna, bitazovuna n'umufasha wawe. Ndamubwira ati urugo suko gubakwa, urugo n'ukwicara mukaganira, nimba hari ikibazo cyabaye bigashira. Ariko guhima umugore ngo mumaza amayinga 3 ukwezi mutavugana ngo niko kumuhima kugira ngo rya kosa yakoze ngo aze kuryicuza, ndamwataye n'amakosa. Rero nawe turaguhonyeje urimo gukurana iyo ideology. Hari n'abandi nkuyu wicaya cyangwa uri hariya mugani wa unity, nawe iyo ngesara igira aza bitekereza, ariko pointing umuntu wenda sinzi tawe mvuze iri kanisa niri nini uko kino gihande cicayemo abantu benshi. Anyway, aba unity no bazavuga ngo iri kanisa ryacu ngo ciza, ngo ntaza wicara imbere y'undi, ngo buri wese ngo abayicaye imbere. Yes yeah. Rero mu byukuri abantu turushirizeho gufashanya no kugira ngo urugo rwacu rutere imbere. Gutera imbere ku rugo ubifitemo uruhare w'umugabo, nawe umugore ubifitemo uruhare. Mu byukuri abantu bagende bahuza imbaraga kugira ngo urugo rukomeze kuryoha no kumera neza. Turabashimiye kandi turabakunda, muduhora hano ku mutima, tuzahora tubikora kenshi tubashimira, kandi mutwereke urukundo, kandi mutwereke ko mudukunda. Ndabizi ko natwe tubakunda, ubitwandikire muri comment. Wewe ufite urimo kubicamo, tanga inama cyangwa se nako uvuge uko byumva, cyangwa se nimba zanagufasha ibi twavuze ubitwereke muri comment. Kandi tunibutsa hari umuntu mushasha wenda ushobora kuba agiye kureba ino video, kora subscribe na share na comment. Iyo niyo nkunga uzaba uduteye kuduteza imbere. Siko bimeze? Turabashimiye mwebwe mwese muri kutureba. Hari abari kutureba bakoze subscribe, hari abari kureba batarayikora, bayikore rwose. Turabashimiye kuko mukomeje kudukunda.
kora subscribe, usharinge, ukomantinge, byadufasha kandi turabakunda cyane. Ciao ciao. Yeah.